Kabiri Paul yandikiye Timoteyo, igice cya 2, umurongo wa 3, haranditse ngo: "Ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu." Ntawaba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye igisirikare. Imana idufashe cyane, amen. Dushimiye Imana itwemereye kongera kugaruka hano, kandi tukaba turi mu munezero mwiza wo guhimbaza Imana. Ubwo mperuka hano byari bikomeye bitewe n'ibihe twari twinjiyemo, ariko dushimiye Imana ko iyo twasenze yatwumvishe, hari icyo Imana iri kugenda ikora. Kongera guhura duhimbaza Imana twuzuye Umwuka Wera ni ishimwe rikomeye. Hashize amezi 2 agiye gushira nkoze agisida, ari moto ingonze, nari mparitse mva mu modoka ndi kuganira n'umuntu ku ruhande ku muhanda, umumotari muri ambutiyaje Nyabugogo aza akatakata mu mamodoka, agiye kugonga igare rihetse utwana tubiri tugiye kwiga, ararikwepa ahita asanga aho mpagaze, arangonga, arankubita hano mu kaguru hamanukamo amagufwa abiri, rimwe rito ryo ku ruhande niryo ryacitsemo, ariko nshimye Imana ko yandinze. Ku bantu basenga Imana nta kidutungura, amakuru aba ahari, tukarushaho gusenga Imana. Ubu umugambi wa Satani ntago wari uyu nguyu, ahubwo Imana yatanze ingabo nyinshi kuko yari ibizi ko uyu munsi nzaba ndahangaha, nzaba ndi mu muryango. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Igisima bakinkweho kuwa mbere w'icyashize, ku cyumweru usuzugura Satani, ndavuga ati: "Imana, ndagenda n'akaguru kamwe njye kuvuga Imana." Mvuga Imana nzi ngo ndaba ndi ku mbago, umwuka araza ndibagirwa nzirambika hasi, nivugira Imana. Noneho ntashye akaguru karambwira ngo nanjye reka nkwemeze, karandya, ndakabwira ngo kuwa gatatu nzaba ndi hano, nigashaka gatuze. Yesu ashimwe. Ntago ntinda, murabizi ko nkunda gukorera ku gihe. Reka twiganire ku ijambo ry'Imana. Uriya niwe wanyemeye, mwamubonye, ntago yankujeho, kandi namuhaye amasaha 2 kugira ngo utajya kubisengera akankuzaho. Shimye Imana ko yanyemeye, ntago namurambagije, ntago namuterese. Umuntu atereta aruko afite telefone, yaza kunyaka nimero za telefone, urabizi ko nari nararangiye. Nagiye kumurambagiza ntwaye amverope irimo ipantaro yanjye n'ishati, dore nguyu uwo mbivuga rega ntago ari kure n'uyu. Twarinze tubana nta na miti yumuguriye. Shari, hari ikintu nigeze nkugurira, ariko nigeze nihagararaho ngo hagahumbi, urabyibuka? Nihagazeho mu hagahumbi, naguhaye agahumbi kanjye, naguhaye agahumbi kanjye. Numva rero ndakaze, nkamuhaye nako nibuka ko ariko nari kurya nk'iminsi 3, mbura kuntu nkamwaka, nkajya nivugisha ngo sheri maze unywa amata, ngira ngo arakasubiza, aranga arakajyana. Warabunyirije rero, ujye umfata. Uyu nguyu tuvuye kwandikisha umurenge, twari tugeze Nyabugogo, narisigaranye seka bazingaruriye azibona. Yankubise ikibazo cy'abana kiranzengereza, ariko nanjye musubiza nihagazeho nk'umusheri nyine wiwe. Yarambajije ngo ariko sheri ubundi ugira konte, kandi nari mpagaze gutyo, Bibiliya nyifite, mfite amverope irimo ipantaro yanjye n'ishati. Bivuga ngo nagiye kwandikisha urukiko ndi kumwe n'urugo rwanjye rwose. Arangije arambaza ngo sheri ngo ubundi ugira konte, mpita musubiza ngo tuhagaze Nyabugogo imbere y'amashyirahamwe, ndamubwira ati sheri uko mbona uko ni. Umutungo wanjye wose icyo utambonana ntukimbaze. Niba yarababaye ambwira ngo manizo 500 nzijyane, ubwo yabaye 5. Twarashize, ariko Imana ishimwe ko wanyemeye. Bimwe byo kuvuga ngo uramujyana iwanyu, ngo arakujyana iwanyu, arabizi ko njye naho nari kumujyana, kereka iyo mujyane Nyabugogo muri za marine nizo bene wacu, ntaho nigeze mujyana. Rose hari aho ngira sheri kuva wabyara wari bwahe? Twasezeranye, imodoka yatujyanye yadutayeyo, yiboneye kirakita yigendera. Noneho turi kwifotoza, niwe wari ufite agatabo ko ku murenge bakaduha n'igihe batangaga udutabo, mpita mwongorera ngo sheri imodoka yatuzanye yajya ahita nyongorera ngo dupfa kuba twasinye, dupfa kuba twa. Ndagukunda warakoze. Noneho umuntu wazanye ahirigisa abona ko twagize ikibazo, arambaza ngo ese muyobozi, icyo gihe nayoboraga icyumba ahantu nasengeraga, ko mbona bimeze gute? Nawe ati imodoka yari twazanye yankwepye yigendeye. Ahita ambwira ati humura nazanye hirigisi. Twipakira muri hirigisi, njyewe na sheri twicara imbere, abandi bipakira inyuma, akubitamo dubure kinyoteri, dusohoka mu murenge turakata. None ndagira ngo ndebere iyo hirigisi, ubundi iragaragara nk'abavuye gushyingura, abantu bipakiye inyuma abandi imbere, dubure kinyoteri. None wareba imbere ukabona hicayemo abageni, wareba inyuma ukabona ni danje. Akajya anyongora ngo dupfa kuba twasinye. Tugeze na Nyabugogo esansi ishiramo, bavamo barasunika tujya. Ariko Mana we ndagushimye, Mana ishimwe, Imana irahari. Usi naje kugukomeza ko Imana ihari. Shaka ko tuganira ku ijambo ry'Imana. Hamya niba ntarabuvuze narasibye, n'ubu ndeba imbere yawe ndi ubuhamya. No kuba narabonye unyemera ubwabyo ni ubuhamya. Bimwe umuntu abona umwemera akahita ajya gusenga ngo kanyarira, ngo mu buvumo, ngo kizabonwa, ngo rusesamanza, ngo usengera ubukwe. Ntabyo nasengeye kuko nibwo gusa naba mbonye unyemera. Dayimoni nari kuba njya kwirukana ni iyihe? Kindi nari kuba nirukana nabonye. Ni nabwo natangiye kurya saa sita na nijoro. Umunsi anyemera yazanye n'ibiryo muri fiyansaye turarya, kandi mubajije izina, mwambitse impeta, byatwaye amezi 2 n'iminsi 24. Mbese nawe kubashyira mu mpeshyi, hari akazi nagiraga ngo ndabika umushahara, ni ugufatiraho. Haleluya. Tuganire, dusomye ijambo ry'Imana. Ni Pawulo ngo wari urimo Timoteyo ngo yitange amaramaje kuri titre yabo. Aramubwira ngo mwana wanjye ujye ufatanya kwihanganira imibabaro nanjye dufatanye kwihanganira imibabaro, ngo kuko ari byo bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo. Ndumva ashaka kuvuga kuri iri jambo ryitwa igisirikare. Kuki Pawulo yafashe uru rugendo rujya mu ijuru akarugeranya n'igisirikare cyo mu buzima busanzwe? Ni ukubera iki Pawulo abwira Timoteyo iby'uyu murimo w'Imana nk'umwana yabyaje ubutumwa, akamubwira ko ubwo butumwa yamubyaje, izo nshingano z'ubushumba asigiye Timoteyo ntaho zitandukaniye n'igisirikare? Ndagira ngo nkwibutse neza ko Pawulo atigeze aba umusirikare, ajya kubwira Timoteyo amuhugura amubwira iby'uru rugendo arugeranya n'igisirikare. Pawulo ntiyigeze aba umusirikare, ariko mu mirimo yakoze yahuye n'abasirikare. Ndagira ngo mbibutse neza ko yakoraga mu rukiko rw'Abayuda. Pawulo yakoraga mu rukiko rw'Abayuda. Mu rukiko cyangwa ku rukiko haba uburinzi bwa gisirikare. Yari yarabonye neza uko abasirikare bateye. Jambo rya kabiri, Pawulo ndagira ngo mbibutse ko yigeze ahabwa inzandiko zo kurenganya abavuga Kristo. Ruriya rwandiko bamuhaye rero rwaherekejwe n'abasirikare. Abona rero ubuzima bwa gisirikare, nubwo atabaye umusirikare, afata ubu buzima bw'ubukristo abugeranya n'igisirikare. Aramubwira ngo mwana wanjye Timoteyo, ujye wihanganira imibabaro kandi tuyifatanye nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo. Icya gatatu, ubwo Pawulo yandikiraga Timoteyo yari yaramaze kugera mu nzu y'imbohe. Aho yari afungiye rero hari uburinzi bwa gisirikare. Yari asobanukiwe neza ubuzima bwa gisirikare, abona ntaho butandukaniye n'ubuzima bwa Gikristo. Nanjye ngiye kubihuza, fata ubu buzima turimo bw'umwuka, mu buryo bw'umwuka uru rugendo turimo tujya mu ijuru tubugeranye n'igisirikare cyo mu buzima busanzwe. Ariko nanjye ukubwira ibi, sinigeze mba umusirikare, ariko naragikundaga. Hari impamvu zigeze kuri eshatu zatumaga numva nkunze igisirikare, nkumva nabawe. Jambo rya mbere, muzi ko navukiye Nyamirambo, twari duturanye rero n'abasirikare bo muri ka Kigali. Hari ukuntu bambaraga amakoregire kabisa, amablove za bariyone, mbese ukavuga ati nanjye nzaba umusirikare, nzajye nzinga kabisa. Ibyo nkumva nkunze igisirikare. Icya kabiri, icyo gihe menye ubwenge hari hagezweho filimi ya Komanda ajya kubohoza umwana we. Umwana wese w'umusore warebye iriya filimi ya Komanda ahita akunda igisirikare, ajya kubohoza umwana we. Mu masegonda 30 aba yambaye yishamika, ubundi agahita afata positeri n'imbunda. Ndavuga ati nanjye nzaba umukomando tumwe. Cya gatatu cyatumye numva nkunze igisirikare, nkumva naba umusirikare, jenoside irangiye numvaga nshaka kuzaba umusirikare, meze nkumva ndabishaka, nanjye nkazazinga mbese nkayifata semugi yanjye nkamanuka mbese nkajya mu gacurabwenge bakamenya ko ari akuzukuru ko kwa Diyonizi kasigaye, nkumva ari uko. Ariko icyo gisirikare narakibuze, ariko nisanga mu gisirikare cya Jesus. Oh, haleluya! Iki gisirikare turimo nacyo dufite afande wacu yitwa Jesus. Muririmbyi yararimbye avuga ngo turi abasirikare benshi bogejwe hehe mu maraso, bogejwe mu maraso, turi abasirikare. Ndumva ashaka kuvuga ibintu bigeze kuri bitatu biranga igisirikare, ndavuga bine ubundi tuhite dusenga Imana cyo mu buzima busanzwe kandi tubihuze n'iki gisirikare turimo cya Kristo. Wambaza ngo nabibwiwe n'iki, wese ntubabona. Ariko nigeze nganira n'umusirikare wakijijwe, ndamubaza ariko ubundi mu gisirikare bigenda gute kugira ngo ujyeyo? Akajya yanga kunsubiza akanganiriza ibindi by'umwuka. Ndamubaza ngo ariko ko numva ngo mujya ku ishuri mutwara za matora n'amakaye, akanyihorera akangarura muri zaburi. Abonye namurembeje arambwira ngo ariko ubundi mukozi w'Imana urashushakira iki? Ndagira ngo nkubwire yuko ntago dutwara amakaye na za matora, none se mujya kwiga ibiki? Arambwira ngo ntago wabimenye niyo nabikubwira, ngo ariko tuba tugiye ku ikosi. Ndavuga ariko nubwo ntazi ikosi icyo ari cyo, ndumva ari ugukosinga. Mwebwe murumva atari ugukosingara? Nekereje neza iki gisirikare cya Yesu, sanga nawe yaguhamagaye agushyira ku ikosi, ntago yagukoresha cyenyenye, nawe aragufata akagukosinga. Mutumye nibuka wa muririmbyi wavuze ngo mvugutira kandi ucure umaremo inkamba, umindure igikoresho wishimire. Jambo rya mbere riranga igisirikare, sirikare wese kugira ngo yambare iriya myenda aca ku ikosi. Ntago waba umunyamasengesho utaciye ku ikosi, ntago wahagarara ngo uvuge Imana utaciye ku ikosi, ntago wakwitwa umukristo nyamukristo utaciye ku ikosi. Natwe ikosi tuyicamo, maze nawe azi kuviringita, babyita kuviringitara. Ubu yaratuviringise na madamu, tuvamo turi abakomando. Undi umukomando, madamu ni umukomando kazi. Twarababaye, yadushyize ku ikosi y'inzara, inzara iramwica nanjye iranyica, turakanura turarebana, dufite uruhinja rw'amezi 4. Iyo ni ikosi. Arangije arambaza ngo sheri, ku mutima ndavuga ati ubwo ukinyita sheri Imana ishimwe, ariko ntago waritungutsa ngo urivuge. Arambwira ngo ngiye gusenga mbaza Imana imbwira icyatumye nza no kwicwa n'inzara hano. Shaka kumubwira ngo nanjye uyimbarize, ariko nihagararaho nk'abagabo, ariko nari nashize. Imana iragukuba. Yewe muntu uri hano, we uri mu bigeragezo, ihanganira ikosi y'Imana, hari icyo Imana igushakaho. Imana iragukubika, gukubika, gukaranga, ikakumaramo inkamba. Harasohoka ajya kubaza Imana ngo Mana twishwe n'inzara. Nanjye ndasohoka, nose ubwo umudamu yagenda ugasigara, ngenda ntazi yonjya. Ngeze mu nzira aragaruka ngo Imana yamubwira ngo subira, ngo Imana ibahaye ibiryo, none njye ugiye kuyatoragura. Uzi ko bajya bayatata ukayatora, ariko hari kera, ubu ntawe ukiyata. Ubu za mobile money zaraje, asigaye abona akahita yashyira kuri Tigo Cash cya mobile money, ntawe ukiyata. Imana isigaye ica ahandi, ariko icyo gihe barayatanga. Uzi yuko hari ibintu Imana ikora, ariko haleluya, hari ibintu Imana ikora kugira ngo wongere gusubizwamo imbaraga. Abantu bazi Nyabugogo hariya muri marato, abantu baba bahari kuntu bangana. Nabonye inote ya 2 hariya mpita ngenda ndayikandagira. Hari ukuntu yikandagira ukahita umanuka muri systeme. Mba ndayitoye, maze kuyitora mpita mbona indi ya 2, nayo ndagenda ndayikandagira. Maze kuyikandagira ndamanuka ndayitora systeme nyikubita. Maze kuyitora mpita mbona indi ya 2, ndakanda inote 5 zitatanye kugira ngo Imana inyiyereke ko ishobora byose. Subira mu rugo. Ngeze mu rugo mbaza madamu ngo ese kugarutse, ngo Imana yambwiye ngo ngaruke ngizanye ibiryo. Mpita mvuga ati amena, ninjye ubizanye yabimpaye. Mpita mukwera, Mana ndagushimye ko ujya umara inzara. Abamama Imana yabahaye ubwenge. Iyo nigisha umubano, abagiye kurushinga namwe ati mwishakoshi ntuzajya ushyiramo sharupe, ujye ushyiramo na envelope. Agashashi, ntukave mu rugo nta gashashi utwaye, kuko ushobora guhura n'ikimene. Ikimene murakizi se? Cy'inyanya ukahita ushyiramo. Ushobora guhura n'ibice bya karoti. Karoti murazizi z'ibice se? Kandi ubwo simbigishije mwaba mama, kirazira kuva mu rugo nta envelope utwaye, ukahita ukubitamo. Intoryi niyo zaba ari umuhondo zaratukuye, kubitamo. Twari yagusigiye 5 agashiduka muyariye saa 6 na nijoro. Ariko Imana igira neza. Ngubwo ubuzima twari tubayemo. Kandi ubwo tubaye muri ubwo buzima, tutagira ngo twari babiri gusa, hari abasore 3 tubana nabo baje ku mibare. Imana iragukosinga ikakuzanira n'abo mufatanye ikosi, n'utwo ubonye mwari kurya 3 mukaturya rimwe nimunahage. Umusore yaradusuye, aratuganiriza, araturirimbira izo mu gitabo, agaruka mu zo gushimisha Imana, agaruka mu z'agakiza, akubitamo amakorasi, Avuga amashimwe azana n'aya Suzana washimye ku cyumweru tudahari. Mpita mbwira madamu rege uyu yaje ntataha, bizane tubirya yabibariye. Yabibariye. Mujye mureka kubarondogoza. Numva atangiye kukubwira ubuhamya bwa Filipo, ujye umenya ko yajaje. Ahubwo bimuhe hakiri kare atahe. Gahunda yo kurara itaragera. Amasaha ya mbonye ko gutaha byanze kuvamo, mitamwereka haryama. Ntegereza ko abyuka mu gitondo, ndahebarindira ko ngenda abona kubyuka. Naho aragenda agataha nimugoroba, agenda yambaye ipantaro imwe akagaruka yambaye ebyiri. Ayimuka muri systeme dushiduka yaramaze kwimuka, ahubwo tukajya tubona furira aho ngaho. Nino nkabaza madamu si yazanye igikapo ryari, ntago mbizi. Harimo abantu bimuka mu mibare ye baba we. Manirakuba ntabwo ari kuduha ibiryo ubu byo kugaburira abandi tutaranyuze mu nzira ngo irebe ko tubyihangane. Yaradukosinze. Uwo muhungu rero amaze gukaba neza ahita abwira mugenzi we nawe basenganaga ati ngwino mwana, tubyaratunganye byahese kari ku mibare. Nawe we yaje diregite n'igikapu, bose twarasenganaga mu buvumo. Ikintu kizakubwira abayumbi y'umwe ashubijwe bose baba bashubijwe. Abayumbe nyabayumbe ariko ubwo babaye bangahe? Babiri. Uwo wa kabiri uje akura murumuna we mu cyaro, araza murangira akazi Kigali kamunaniye, nawe azaho mukuru wabo. Ubwo baba babaye bangahe? Batatu. Sinkora madamu nakora uretse kuvuga ijambo ry'Imana gusa. Mukozi nawe twari dufite wa mbere yuko baza, twicaye mu rugo aradutungura tumaze kurya. Abarambwiye ati banyitaga pasiteri ntaranaba na mwarimu. Pasiteri ati rero singishaka kuba umukozi, tugira ngo arasezeye arigendeye. Ahita atubwira ngo ndashaka kuba umwana mu rugo. Shyira mu mibare. None se uragira ngo icyoroshye ni ukuba umwana, umushahara ukavaho? Reka da, icyoroshye ni ukuba umukozi, kuko byakuyobeye uramusezera akagenda. Ariko akimara kuba umwana, niba yisiga agapuderi imwe ya desi ahita akubitaho fondete, niko bayita, y'icyatanu, kandi arayisiga ukagira ngo ayinywa mu cyayi. Kandi ahita ambwira ngo ndashaka kwigira umubatizo. Ubwo ndamureka ajya kwiga umubatizo. Noneho urumva umwana we ntiyabatizwa, icyo gihe yari yagezweho imyenda ya sambure, murayibuka ya sambure, ndodeshereza inkumi yanjye ya sambure, twihagararaho duteka icyayi cya lange. Iyo dushaka kugitagatifuza tukita cyayi ya lange, ariko amata burya nabonetse byaryoha. Cyari twihagararaho turawuteka, mbona icyo ngicyo Nyagasani arakintambukije. Reka nzakamuherekeze ku mubatizo. Rero abarambonye akimbona abwira fotogarafi ngo ufotore papa twazanye. None hariho za pare zafotoraga zifite filimi, ni ukuvuga ngo niba bafotoye filimi 40 ugomba guhanaguzamo amafoto angahe? 40. Ubundi esikariye fotora posteri, iya kabiri amanuka muri Yorodani fotora posteri, ageze muri Yorodani pasiteri amufashe posteri. Tugeze hanze Bibiliya yonyine ifoto, n'igitabo cy'indirimbo kije ifoto, na mwarimu wacu yaje watwigishije umubatizo yarifotoje umutima uranje, kuko ndasabwa kuyahanaguza kugira ngo nkiranuke. Mana irakosinga, reka ndeke gutinda. Nivugira ijambo rya kabiri, kandi agira ngo mbwire ko ikosi y'Imana cyangwa ikosi yo mu gisirikare cyangwa mu buzima busanzwe nta rindi raka ryajyaho ngo barigwekenye. Ngiye iraka rigiye usubira kuri kadete, niko babyumva ku ikosi, iraka rikajyaho ikosi. Mbese uko uzajya ubona intugu zuzura uzajya umenya ko ariko nawe bamukosinze. Iby'Imana rero, ejo bundi uva mu cyaro ufata umujyi yari ikosi. Urugo ruje narwo ikosi y'urugo iraza. Byaye umwana nawe azarira. Buriya aba basore baba basirimba hano bazamuka, mwamuvuga usenganye nabo ugatandukanye utavuze ngo irabukoze, ntago amasengesho aba yaryoshye. Iyerekwa rya mbere irabukoze, ariko umenye ko ari sitaraga ikoze, ni imihangayiko. Uramuzana ejo akaba arasamye, agatangira kukubwira ngo ndashaka yawurute, kandi wabonye senkisa kase ndagura yawurute, ndagura isukari, ndakora iki? Ubwo urumva gate kosi idatangiye. Ejo bakahita bakubwira ati kigoma n'isume, baba we ukajya kugura ibikoresho by'umwana, byaza ukavuga ati amena, igise cyamufata ati ndagukunda shere, ati nkunda ibiki, kikongera ati alalalala, ariko mbanza biryana. Wagira amahirwe akaba mubyaye neza mugataha, mwagera mu rugo muva kwa iyo akiri kwa muganga bataramusezerera uri guhamagara alo twaruhutse, yo reka mpamagare na shanga yo twaruhutse amahoro. Ni agakobwa uba wishimye, ariko iyo mugeze mu rugo saa 4 z'ijoro zikubisemo saa 7 ka bebe gatangiye kurira, uravuga ati ntangiye ikosi y'amarira hano bibaye danje. Ukajya urara ukanuye, nabwo yagira ngo arakuze bakakubwira ko sererake ije, ukwezi kwe bizamuka ku meza, sererake yavaho garidiyeni igateramo, garidiyeni yateramo pirimeri igateramo, yateramo sogonderi igateramo, noneho gatangira guhiga ya sogonderi no kumusengera ngo atakuzanira kamemu, nawe urabyumva. Mbese ubuzima ni struggle dutuyemo muri iyi si. Uru rugendo turimo tujya mu ijuru, nigeze mbabwira ngo nta minyenga, tuva mu ikosi tujya mu yindi, ariko uko tuva ku ikosi rimwe twambara iranka twikubitandi, twambara iranka twikubitandi, twambara iranka, nitugera mu ijuru tuzahinjira turiya ba genero. Ntumbaza amaranka nzaba mfite, ariko ntago nzaba ndi cyenyenge, nzaba nkaze. Daniel abanga bahinduriye benshi ku gukiranuka bazaka nk'inyenyeri zo mu ruturuturu. Ariko rero ndajya nkubwire ko tuzaba turutana. Ubwo urumva wakwambara iranka nk'irya mushumba ntibibaho. Ubwo urumva uzambara iranka nk'irya Aburahamu, kuzumva wakwambara iraka n'irya Stefano bateye amabuye, bamusekuriwe mu mutwe akahita avuga ati mubababarire. Noneho barakuvuga ngo dore uko gisa, ati nawe uko gisa, ubwo se mwakwambara rimwe? Urabona wakwambara rimwe nk'irya Pawulo? Ndagira ngo nkubwire ko mu ijuru imyanya izaba itandukanye. Tazibesha wiyizanisha ibyo kwicaza imbere aho Yesaya yicaye bakereye mu giti iyo hepfo. None si yo tuvuze ngo muture, ujya gushaka aho igiceri kiri, kiza ngo uzaza ibyo kwijanishwa kwicaza hano imbere. Ariko haleluya, myanya izaba itandukanye, bimenye neza. Baravuga ngo dukora yibiruka rye, hangiza ngo uzaza kwicazwa imbere. Dusura abarwayi, nawe utajyayo ntacyo uzana cyangwa umusanzu wawe uboneke. Dushyiramo umuriro, tugura ibyuma byapfuye tukabisimbuza ibindi, duhindura amarangi. Uhora uza wicara aha, ntaki ubona, wicara gusa, unanirwa no kuza ngo upfure ibyatsi ari hanze. Nubwo rwaba rufunze, hari uzakubuza gupfura ibyatsi ngo uzaza wicara imbere? Ujya hehe? Iriya hepfo. Abandi barasirimba hano, wowe ugasirimba mu kinyabupfura. Hariho abantu bashyira mu kinyabupfura cyane, mbese bashyira mu maso kamemu vraiment. Donc wondiwe uriya musore aho azicaraho zaba uri kwa Mushimire hafi. Reka ngushyire hafi, uzaba uri kumwe. Ariko ikinejeje ni iki? Nawe ngo uhumurize, ariko haranira kuza mu b'imbere. Nanone ikinejeje ni iki? Ni uko aho uzaba uri hose, Imana izaba yakuyeho umwuka w'ishyari. Tuzasigarana ikorasi ivuga ngo: "Imana ishimwe, mbese nawe wahageze. Imana ishimwe, mbese nawe wahageze. Imana ishimwe ko tutaguye mu nzira. Imana ishimwe ko tutaguye mu nzira." Urumva uzicara aho umugore wanjye azicara? Umaze kubenga abangaho bazize ubukene. Yarihanganye, yambara ubusa, inzara iramwicaye, ntiyanta. Urabona agiye yabura abandi? Arihangana, ambyarira uwa mbere mu nzara, akajya ahondera umwana biswi akaburara, nanjye nkaburara. Tubyarira uwa kabiri mu nzara, ntiyanta. Ubu amaze gushaje, wanagize, urabona akiri muto yari ameze gute? Ntuzi uragira ngo ngutake? Ngomba gutaka uwanjye. Ntiyanta, bansohora mu nzu. Ndabyibuka inzu badusohoyemo. Chérie, Imana iguha umugisha. Badusohoye mu nzu dufite umwana w'imyaka 3, dufite undi w'amezi 4, nimba ari 4, niba atari 5. Ng'abana nibo abamama nibo bamenya amezi y'abana, twe ntabyo tuba tuzi. Njyewe icyo nzi ni anniversaire gusa, ncunganwa n'iyo tariki. Ntabeshya mwa bagabo mwe? Twe ducunganwa n'itariki nyine, kuko tuzagura gato, kandi nayo idahari twe twafatiraho. Ubundi ducunganwa n'igihembwe cyo gutangira amashuri gusa, ibyo nibyo tuba tuzi. Tubirunde hanze ibiki se byo bifatika? Udutebe, nzana umukeka ngerekaho. Badusohoye mu nzu, ndamubwira ati: "Chérie, ndaje." "Ndaje se ngiye he?" Pfa kugenda. Shimye Imana ko atabitaye aho ngo nawe aheke umwana agende, akantegereza. Imana iratureba, koresha umuntu, aragenda yishyura inzu tuyijyamo. Imana ishimwe, warihanganye umugore wanjye, Imana iguha umugisha. Ubwo duheruka hano, ngiye kubivuga, nari nzi ko ntazabivuga vuba, none murareba nk'abashaka ko mbivuga. Ubwo nza hano mbere, bwa mbere, muribuka binzamo nkavuga ngo abantu tudafite amazu tuzamure ibiganza, tubwire Imana iduhe amazu? Murabyibutse muri iri terana? Burya nari nabonye akabanza ndi gukweramo, icyo bita gukweramo mu Kinyarwanda, muri kubyumva ngo ubyina kwa sebukwe aba akweramo. Burya nari ndimo nyishima muri système Imana yanjye, nibwira ngo: "Mana, ndagushimye ko nabonye ikibanza." Ariko rero nubwo wampaye ikibanza, wumve ukuntu iyi si ari struggle, ni mbese tuba mu buzima bwo kubwira Imana ngo icyo uragikoze, ariko kora n'ikindi. Burya narisengeye hano rero. Kandi nabwo nsabiye umugisha abantu bakinguriye. Njye nta mafaranga nagira yo kugura ubutaka. Metero kare 993, haburaho metero kare 7 ngo zibe hegitari. Se nayakura hehe? Muhweri inzahare yari mayibobo marine nayakura hese? Imana ikoresha abantu barangurira we. Ariko uziko Imana ifite amafaranga we. Imana ifite amafaranga utabona utayagira ukagira ngo Imana ntiyafite. Yategetse yaza. Umuzi ibintu Imana inkoreye. Ziko namaze kuyisakara. Mushumba, Imana irimo iranyubakira. Kandi inzu, nimvuga inzu ni muri ya system bavuga ngo ni inzu imeze nk'iz'abandi. Hari igihe nirinda kujyayo, ko hari igihe najyayo nkajya mu mwuka nkahita nigendera. Kandi kubera kuntu nababaye basohora mu mazu, kandi ayo mazu afite imiryango imwe bafungura gutya. Noneho kubera yuko habaga ari n'icyumba na salo, umuryango waza wahagaramo hagati ukahita ukubita hirida ukahita uremamo icyumba. Narababaye. Umwenjeniyeri sinari mbizi, nari nzi ko bacyandika bakajya kudepoza ku karere, none ubu ni online. Kwaka ibyangombwa ni online, niko bavuga online. Ubwo rero iyo enjeniyeri ntiyabikora ibyo ngibyo byo kwandika ngo gukora gushushanya ibyo by'amazu, ntimunduye ntabyo nzi. Hasi urumva nabibwirwa. Arabanza akaza ku kibanza kukireba uko giteretse, yarahageze arakireba uko ngo pastor ati inzu y'ibyumba bingahe, yabihagaze angahe, aba ariyo njya gushushanya. Ndamubwira ngo inzu nini wabona ijyamo ihagaze angahe, inzu wabona y'amafaranga menshi. Yuzuye n'igipangu 50,000,000. Nge ndinde wo kubaka inzu ya 50,000,000, ariko kubera Yesu. Ibyo mbikora mu kwizera, unkurikire mu kwizera, ariko numva n'imirindi y'Imana iraba. Erega iyo Imana yaje utangira kubibona. Ariko haleluya, yigeze ibwira umugaragu wayo Mose ngo nta muntu urambona mu maso, ariko hari ahantu bugufi bwanjye kandi hari ibimenyetso bimbanziriza. Guhinda kw'inkuba, imishyitsi, nubyumva umenye ko ndaba ndaho hafi natangiye kuza. Hari ibimenyetso nabonaga rero ko Imana iri aho hafi, nanjye mpita mfatiraho. Ntabwo bwa mbere ngutanze ubuhamya bw'inzu, mbese ukuntu nzabuvuga yuzuye nayiryamyemo, simbizi ukuntu nzajya nsobanura iby'amatafari, nkasobanura iby'amabuye, iby'amabati, kuko iyo nzu yubatswe n'ubuhamya. Ikintu cyose kiriho ni ubuhamya, kuva ku butaka, kuva ku basinyiye, byose ni ubuhamya. Ubundi hari igihe umuntu aba afite ibintu bidafite ubuhamya, ko byose ni ubuhamya. Amabuye ya fondasiyo, muvuga ngo vuga ko gusa. Reka mvuga ko ngaka ibindi nzambivuga. Amabuye ya fondasiyo, umubyeyi umwe arambwira ati basuka amabuye, sari buyishyurera guhera mu gitondo ikamyo ibibuye biramanuka rero, ku buryo n'uwagiye Nyagakoki abimenya ko kwa pastor bari gusuka amabuye. Fusi iramena kugeza ku mugoroba. Ni nawe wanyihamagariye ngo bamaze kumena amatura angahe? 6 nangahe? Ndamubwira mobile money. Mbona agezemo, ndishyura. Ariko uzi ko bya bintu byakwemera, ariko nari ntaremera. Vuga ati kamabuye aje bimeze gutera, ngo ejo bazasuka umucanga. Birirwa basuka imicanga y'ubwoko bune kubera ihungabana. Rero ibyo umufunda akubwiye nabyo uhita usuka imicanga. Basutse imicanga ingamatura ngahe ane, mobile money. Imana irahari, Imana irahari. Nta n'atanu, Imana iranyubakiye. Ariko nanjye basohoye mu nzu uryamye, Imana iranyubakiye inzu ihenze. Ariko nanjye nabaga mu nzu y'icyumba na salo ncumbikiyemo abantu 5, wewe uba mu y'ibyumba 4 nta muntu n'umwe ucumbikiye. Nkwirakaze rero. Imana iranyubakiye. Mu rugo mfite abasore 10 bamaye nakwiye ku mihanda, weho nta n'uraraza mu nzu ngo ufite ubwoba ngo bakwiba. Wazamuraje mu nzu urufunguzo ukarurana ku musego, byibuze ukazibutsa Imana ko wamucumbikiye ukamukorera n'izamu. None se niba Imana inyubakiye, ujyeho urakare, ujyeho urakare. Ujyeho urakare ngo Pasiteri Theogene imwubakiye ite, byose urabirya ukabimara, njyewe mbisangira n'abajyamo. Kamvuga ibindi bitatu. Use mvuga iki? Ushumba ubuze imiryango iri kuri iyo nzu, ntabwo ari ya yindi bafungura gutya. Oya. Narabwiye ngo bakore imiryango nk'imwe yo ku mabanki, basunika gutya bagarura. Njya moto ijya ku ngonga, nabwiye umuntu twari twakoranye ikiganiro ngo hari iyo utwaye V8, hari igihe ugera imbere iruhande rwa Karina E cyangwa se akavatiri, ntuvuze ihoni ukiri inyuma, ku bashoferi bahita babyumva. Iyo umugeze mu matako ugakora ku ihoni, ahita azunga kamera nk'uwurenze. Ndamubwira ati natwe amagini hari igihe cyangwa igini riba ryatuzengereje ry'ubukene, urigera mu matako ukavuza ihoni rikavuga ngo uwo ninde uhise, ari V8 ihise. Nta rindi honi tuvuza, ni ugushima Imana. Iyo dushima Imana tutirengagije igihe turimo nubwo cyaba kigoye, ariko tugashima Imana, abadayimoni barahungaba. Ubwo rero igini ritaribona ko ndivugirije ihoni, hari igihe udapasa akavatiri utwaye V8, nako kabona inyuma kagisereye katangiye gushyiramo ikinyoteri, ariko ukongera ugakora ku muriro ukakereka ko ari V8 utwaye, ukongera ukagasiga, wajya ugera cyangwa hazamuka ukakadepasa umeze neza, bati ni V8. Natwe abanyamwuka V8 yacu ni amashimwe. Nishime gute? Merutse kwiha icyubahiro cy'amaboko n'amaguru, ndavuga ati ninjye mu pasiteri yihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru. Tuba twibutse aho yadukuye. None se kuko nyihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru, ngo ubu pasiteri ubu buragiye, none uzaza ubasezeranye niba bugiye. Reka nsoreze aha ngaha kubw'impamvu mbona, munyemerere ibindi bitatu bisigaye nzabivuge ngarutse, kandi nzakomereza aha ngaha mu bantu bagira gahunda mbamo. Ariko nkubwire we wicaye hano, ihanganira ikosi y'Imana. Hari icyo hano imbere iri kuguteguramo. Ndumva ashaka gusengana n'umuntu uri muri iri teraniro ubyemera ko ari ku ikosi. Yabyumvise. Ikosi urimo, niba ari iy'urugo, niba ari iy'imyaka myinshi umaze gushima, ikosi urimo sinzi yariyo. Mbese Imana ikuntumyeho ngo nkubwire ngo iyo kosi urimo Imana irimo iragukosinga. Uyu musirikare ari ku ikosi ntabwo areba ibyo bamuviringitamo, atangira kureba yambaye. Ariko haleluya, tangira kureba yambaye. Kosi urimo ntabwo agizi, ariko Imana irayizi. Kosi urimo abashumba bicana imbere ntabwo bayizi, ariko Imana irayizi. Wowe uyiziranyeho nigukosinga, iri kugukuba. Weho uzi ko hari igihe igukubira mu mubyibuho, bakajya ngo mama we gira ujye kuri regime. Regime ya kawunga na dodo ibaho, nayo irimo irakudihira mu mubyibuho. Shumba araza kuduhesha umugisha. Ariko reka nse pasiteri wari uyoboye aza hano, tuzamurire isengero, tuzamure isengesho. Ihangane, iyo tuvuga Imana hari amakosa twakoze. Hari n'ibyo umuntu yibuka ikiniga kikamufata, kubivuga ukabura aho wabihera, ukabura aho wabihera. Uzi kuba madamu azi ko ejo uzajya kuvuga ubutumwa, kandi uvuye muri korari saa 7 z'ijoro, wagera mu rugo akahita afata agapantaro n'agashati wambaye akahita abifura muri iryo joro, kuko nta pasi, agafata ya sahani y'icyuma. Murayizi isahani y'icyuma, murayizi bengerana? Yarangiza akayishyiraho amakara akaba ariyo ateresha iki ipasi. Ariko nkajya kuvuga Imana. Imana rero mushumba, aba bantu bose bahagurukiye hano, harimo n'abapfukamye, harimo n'uwananiwe guhaguruka uri kuririra mu mutima, ni amakosi bariho. Rero iyo abasirikare bari ku ikosi bajya bacishamo ngo bakabaha akaruhuko gato. Niba bamaze iminsi barya impungure bakaba bavangamo bakabakubita n'umuceri, ariko ntibahora bawurya ku ikosi. Imana igire kakubitamo muri iryo kosi ryawe, cyumvishe mu mwuka wawe. Imana igira ikikubitamo nubwo uri mu ikosi, ariko ikubitamo gato nubwo igikomeje ikosi, mu izina rya Yesu.